Show. Tujye ku ikipe y'ingabo z'igihugu izakina ku munsi w'ejo ikipe ya PFC bazakira Muhazi United duhere kuri Muhazi. Muhazi yarahembye ngo amezi abiri. Muhazi yageze gutya irabanze bahereza amezi abiri mu byo yari bafitiye ako Muhazi nayo afite ukuntu itabikoze neza usiko ari amakipe ari guhemba biciye mu itangazamakuru ukabona nyine turavuga ngo arabakinnyi batarahembwe ba Muhazi cyangwa se Kigali hashanye iminsi nk'itatu kumva ngo bahembwe. Sinzi niba ndari coincidence ariko ubona nyine ari ukuntu abazi b'amakipe bari kurindira guhemba si ikibazo cy'ubuyobozi bw'amakipe bagategereza pressure y'itangazamakuru n'abantu bo hanze aya makipe turere hakwiriye kuzashyikorwa undi murongo utuma ama ikipe ibona amafaranga bitanduka ibona amafaranga yemerewe bitavuye mu bushake bw'umuyobozi uhari kuko ari ukuntu ubona ano makipe irihuzwa ry'amakipe y'uturere cyane cyane y'Iburasirazuba ubona byaragizweho uruhare cyane na gavana wari uhari ahagendeye urumva ngo sinzi ngo hano batinze guhemba ngo hano ngo harimo ameza ya naya aya makipe y'uturere ubona agira imbaraga bitewe n'ubuyobozi bw'akarere buhari uko abayobozi bahari karentri babyumva mbona muri gahunda yo kugira no makipe anatera n'imbere bakuriye kubikora ku buryo bitagendera kuba ruvuyanga kuda sport ngo ikipe yo neza kuko uri umuyobozi numva ko akwenda utabyumva banze gukemera ibindi ekipe yumve ko bitakureba kuko utabikunze ngo nabyo bikwiriye guhabwa undi murongo sinzi ukuntu byakorwa abatekinisiye babishinzwe babyumva uko babikora ni na beza cyane mu miyoborere kundusha bafite uko babitekereza ariko zino ikipe niba zaremere miliyoni wenda ijana ikipe zibone bidasabye ko kuri radio bavuga ko ikipe yabuze tikijyana ku kibuga batavuga ko kuko amafaranga basanzwe hari nose ni gute ikipe mara meza 5 idahemba ukaje kumva ngo yahemberi ayo mafaranga bayavuye birago ariko ubuke twavuga nyine Muhazi ye Muhazi kategori ama ekipe mvanya ama ekipe atanu ya mbere ubwo bari tuvuga peri yo polisi wenda niyo Musanze hari kategori ikurikiraho itsama za Muhazi n'amagaju wenda na gasogi Muhazi ni ikipe muri championat gose urebye na karitezo bakirinde ndetse n'umutoza wavuga ko yagerageje kugira guhangana yagerageje gutsinda amakipe bari muri kategori imwe yatsinze za Sunrise ikipe zose za Etoile de l'Est yarazitsinze bivuze ngo uremesha n'abakinnyi ba rukuru nyine bakoze resistance kandi roma ni ikipe itari imaze iyi kimwe kimwe Muhazi cyayifashije yaguye urumva yazanye abakinnyi beza bakiri nka ba Joseph Saki ndetse n'abandi basore ba bakwambe babanya Cote d'Ivoire niba ribuka neza bagiye n'abarishari b'abarundi bagiye bamfasha n'ubundi kubona ya manota ayakenewe nuko ngo amanota byibura avuga ngo Muhazi shambebona yarayabona wenda wewe takaje nti handi amakipe ayirutaze no za APR za Rayo wewe navuga ko rwose aho bari so far so good ariko dukurikije umukino ku munsi wejo bakiramo na APR bayisuye APR iri kureba igikombe imbere yavuga ngo tugiye gukora imikino ibiri dutwara igikombe tuhera kuri Muhazi dukurikizaho Ice Kigali ubwo wenda batarebye ngo muri resultats ari mu kipe bihangana igikombe nka Rayo byagenze gute biragoye ko Muhazi rwose yatesha amanota APR iri kureba igikombe imbere yayo Regan APR gutwara shampiyona ni ikibazo cy'igihe byararangiye n'igihe nyine nuko ari byiritse nkaje n'ikintu gikomeye nyine kituma shampiyona itarangira nabwo yayitwara igihe neza ari seriye yatwaye buri mikino umunani nkatswe wa buri tanu anyways samira kwa kantu zanye nibyo ariko nise nayitwaye ku munsi wa 23 wa shampiyona okay nibyo tutabeshanye APR yatwaye shampiyona nta kintu cyazajya tubita yitwara ntacyo APR ifite na force majeure yaba kuko babarambi niba shampiyona imaze gukinwa 25% ku ijana karakino tugeze ku munsi wa 25 hariyo yatwaye ku munsi wa 23 iyo force majeure yaba yitwa gute kugira ngo APR itatwara shampiyona rero senario yonyine ishoboka nuko Rayon Sports n'imikino yose isigaje APR gatsindwa imikino yose isigaje itaratsindwa n'umwe ibyo nibyo nibaza nanjye byararangiye rero hasigaye ni igihe ahubwo ikintu kimwe dutegereje ni ukureba Thierry Froger arayitwara adatsinzwe nicyo kintu gitoye niyo agisigayemo icyo rero kirashoboka
Ndekubere aricyo tujya. Icyo cyangwa ngo twabajije. Nta mutoza muri APR ugeze ubikora. Icyo cyagombaga ko wabaye. Ya ntuzi arabikoze. Ati yarabikoze reka. Ati rya twa champion adatsinze. Yarabikoze. Yarageje mu mikino 55 atarakoze. Aho garaje ko totranya kandi. Akabiri yarayigeze. Ya dire none yo ubona bashira makano ngimwe ngo yari imikino amatsina ngabakipe ni yahuye yose. Iyo bibayengera mu ngo ngindingizamo kuba champion nyine rangiye kumusa 23 ubona bwa makipe ni yahuye yose. Iyi ngi none arere turuze barage match kwa kuyambere kugeza kuri match ya nyuma yego yabikora akwongwa mu icyayi sinzi n'umusa nkawo n'ubwo aferi ikibazo aya ntago nshonje ahubwo mfitemo akantu kakayi akantu kakayi nyarwanda bwo ngana n'abira magara sigora kakayi akantu kagakora ako kayi rero karwanye nawe ubyo ukora sport kikomereza kuri ape turavuga tuti ese ntiyatsindwa apere cyafite mu fixtures ziremereye ako miyare yo abantu bumva ba bafite Kigali bafite Kiyovu zose uwa apere kunganya ko nabyo mona bishoboka kudatsindwa ikavuga iti match turi kama tatunganye ntidutsindwa ruvuga nta kubeshye ngiye ndabona bigeze ku kigero nk'icya 75% byo ka apere shaka kwitwara idatsinzwe izi kipe iyo mbona ifite uburemere n'agatuza cyane ni AS Kigali kuko yabyibura nubwo ari mwe twotoza twa mikoro ariko mama no bashobora kwikamata mu gihe bagiye kugira grand rendez vous bagahita bishyura nk'ikirarane cy'amezi abiri cyangwa se bagahita bagira ukuntu nyine motive abakinnyi groupe yabo nyine ikikamata isanzwe gora APR ikagira icyo ikora ariko nkurikije mugana wa Kalisi bidaru bindi binini nshobora kwambara nkareba muri Kiyovu nta kintu cyagacuka ibintu bihinduka vuba urazi se iyo ekipe igiye gukora ni beaten nako buryo ihagarikwa nayo nize ekipe nini kuko nayo ibibizi ko iyo ekipe yayitsinda ahubwo buriya nk'iyi match yamaze tuba tubona ko itagira icyo ikora kuri APR aya makipe mato muri bwa Liverpool igiye gutwara igikombe idatsinzwe haya ni Watford ninde ni Norwich ninde yahagaritse Liverpool igiye gukora ni beaten ibintu muri ibi bintu by'amani beaten iyi kipe byakunda oya mfashe urugero rwa Muhazi neza ku makipe oya mfashe urugero rwa Muhazi ukari yikwikira ariko buri amurani beaten irani aya makipe twese tuba tubona ko nta kintu yakora n'abakinnyi ko babibona icyo kintu cyo kuzana iyo over confidence ni ikipe yawe kikagutunga naho kubona unbeaten si Kiyovu yayihagarika si AS Kigali yayihagarika muri aya makipe mato ya APR isigaje ushobora kujya kubona ikipe imwe iritokeshe pa ikabi perezida wayo niwe nshuti yacu hariya mu Kagera Ronji mera afitemo n'imirimo abakora ibintu byiza muri Muhazi nashinzwe byiza akorana na Ronji byaza akora mu afitemo akazi byiza bakora yarakora cyane nyine nakugira kigaruza ngo boss ngo azaguhemba ubwo bakufita boss batandukanye ngo kujya boss nk'icyenda uresa umuha amasaha yo muha n'ibyumugomba na winuba abo bagomba kuba ari benshi na uraho ngaho uresa umuntu cyo gukora aperi mu makipe sigaje ana akipe imanuka irimo Reka ndebe ko fixtures zayo nari nzi ifite biranoroshye ejo hari akantu ku wundi mu boss nari nohereje kama fixtures Liliane wahi wacu ku kazi umuyobozi ako numamubwize naryo umuyobozi nk'abajya ngo ni sagerisista wawe kandi ari umuntu ukomeye cyane umuyobozi wacu wa nari nabyo hehe umva APR sigaje Muhazi APR ubwo ni ku itariki y'ejo 31 Kigali hanyuma ku itariki eshanu z'ukwa kane mbere yo kutujya mu cyumweru cyo kwibuka cy'icyunamo APR za kina AS Kigali bagaruke ku itariki 20 z'ukwa kane bakinana na Kiyovu ubwo ni nyuma y'icyunamo bongere bakina ku itariki 28 bakina na Gasogi amutumace hanyuma kurengeza kwa gatanu bazakina na Gorilla iri mu zimanuka ko na kamacha Samir yakavuze nani bite nirani zakora bongere bagaruke basoze bakina ku 12 kwa gatanu n'amagaju nani bite ni yakora hari gorilla na gasogi kugira ngo abantu bende bumve isariyo yego yego izarem sport sigara rem sport uyu munsi ku itariki 30 birumvikana saa 9 irabikina na Mukura Rugangura Lyon ndetse na Edmond ni match mukuru cyakuri radio Rwanda gatanu ku kandi ubuce turanagikemo ni match dufite kubagezaho muze kwitega amatwi kabisa hanyuma ku itariki enye z'ukwa kane kwa kane birumvikana rero izakira Etincelles i Kigali ku itariki 21 z'ukwa kane Rayon Sports izakina na Bugesera Rayon Sports izajya mu Bugesera ku itariki
eshanu z'ukwa gatanu Rayon Sports izakina na AS Kigali ifite mu matches komeye 11 z'ukwa gatanu Rayon Sports ifite Kiyovu naho championnat za Sports zaba ishorejwe ngo akaba arimo n'imikino y'ibi y'icyamahoro yari seze z'ukwa kane bize ngo aperi match ifite zayikomerera harimo AS Kigali harimo Kiyovu harimo na Gasogi imikirizo tuyo yose twavuga Gorilla go survivinga ikomeye Gorilla kuko Gorilla udufate nk'urugero apeza ucyana gore na gasogera atwaye igikombe zabara gitwaye uze ngo zabikoresha bakategeya ikoresha abano bana batigeze abantu umwanya wo gukina ari badani abazi zagura ziri ku Rwanda n'ubuzima kuko na gasogi nitsindwe ni match izahitangira kujya mu mere nayo kuko uko zino zo hasizitsinda na gasogi gatsindwa ariko ishobora kubitiza mu bibazo ariko dushaka kuhagera nayo ramanuka aho ni ikibazo aho ni ikibazo kiri muri relegation mu kipe zimanuka twabonye Etoile ejo bundi yikamata itsinda gasogi biracyakomeye hagati ya Etoile Gorilla na Bugesera ejo Bugesera ikipe yanjye kuvugaho ejo ni match ya Etincelles na Bugesera alekipe akurikirana ku rutonde harimo umuntu tabiri yonyine akomanza Etincelles Etoile amashyi kuri barutayizamu bayo Ibera komeze pe Gorilla Sport Barca izamuwa. Rugangoro niwe wabambwe sinenzi ko afite attack iryana kuri. Godspaw yitwa In a Messi Sunday. Ego Sunday ku Rwanda umwe mu Nigeria. Gabriel Godspaw. Gabriel Godspaw kuri attack. Sadik Sule. Bro, ibinyerera iri akipe imano se yabibabaje abantu. Iri akipe ifite attack nziza pe. Twikomereza Ibe. Ubwo navugaga rero anje kuri match ejo Etincelles na Bugesera. Etincelles zabiri mu Bugesera. Nayobonye ko kugira ngo abafana bazaba ari benshi. Kwa hili kidoi nguwa si Mugesera mabijise uumuri machi kumbi Mugesera era Paris Mugesera barimura Paris barimura Paris abategura machi wa mazami misi bategura machi Etincelles mwango Etincelles ya wanya manota atatu iti na mkura bitumicha kuli Mugesera jira makumya na tanu Mugesera fite makumya na tatu mifuzangu Etincelles mutinze Mugesera ni hiwa mifuzangu ndagusi zenda jie haitaja mwa manota ajira kuli sigaruanga na zaabori na zaetuari za zaetuari njenda jie Mwangu Bugesera ya sigara hanu wabi inono urebja na match izabi sigara shakuchina izo match shanu Harimo ama ekipa kome ye Mwuzangu ni wala manotata tu Bugesera icheneji Ni ya yuku mwusi wezo Ni wala Etincelles icheneji ya yuku mwusi wezo Zosu zila icheneji chani Gorilla na ije ukiana polisi mbele saa sita Ije kubanza mkanya Rumva Match se Mwuzangu na yeta rayo arawufa Mina yete ngo yabugia wachini Wakoresha imyitozo nk'ibiri ariko ngo yarabatutse pe yarabatutse bano bano ngo bitwa wakare Eric no we akoresha imyitozo byanyabyo nanga urandura muzi bivuze ivambi na imyitozo byanyabyo gutugurira ku fresi yumva yero ariko bakina abahe bavuye imyitozo niyo nta kigenda muri match barantsindije bivuze ngo washakwa ari cyakabona ikipe ishaka kuzamanuka ariko batangiye kubyikura aho ni manuka bazabashyira ku bakinyi ko niyo badashoboye urumva ariko atarasanza hari abisanza hari kare musa singo na police kumukanya ubwo rezeze zo kumunsi wewe urundi zaba zimikipe musika ngo gorilla singo na police hagati ya Bugesera na Etincelles zatsinda kumunsi wewe izaba imusize bizabigwe kugira ngo akamatch keza twasorezaho cyovu musanze saa 9 cyovu musanze na akamatch keza ariko nyine keza kadafite ikintu kinini kavuze musanze cyashaka umwanya wa kabiri wa musanze kandi cyashaka umwanya wa kabiri umwanya wa kabiri babarakibuye ntabwo ziko byasobanutse anyways icyo byamarira musanze ni yabarire koro yo kuvuga ngo twabaye turi ikipe wenda ya kabiri nyuma aperi birasa neza wa mugani ku ikipe ya karere birasa neza kuza imbere ya zareyo nizo zacyo zose twavugaga ariko nyine ibintu byose Samir bitaza kuvunjwa mu kindi kintu nyuma yuko bigezeho na none bikaba prime oya na makipe sinundi karo gushimisha abaturage umunyamusanze yiza kuba hakirimo yantuza ruvuya yasego rese numvise gorage muzahemba makipe ne ya mbere ako na kandi keza ikindi barongera bagahemba bashobora no gutegura na bya bikombe bijye bizabya makipe nabyo bijya bibora bigufasha gutombora neza yo bayo wakabiri utombora neza ako ni ingenzi oya nibyo musanze dafite Valeri na Shavik Barise cyane no gatatu kuko byose biba bijya kumera kimwe kuko n'umundi nibemo niba bitandukanye cyane ariko kuri Musanze kuzagira sezo bazavanwa twababa kabiri nyuma APR tuzi imbere ya Zareyo na Kiyovu ubwabyo ibyo ngibyo kubanya Musanze ni achievement nini bafite cyo kurwanira kuri Kiyovu nanone Kiyovu dafite safe hagati yamaze this is bahagaritse Kiyovu rakenye we